Ha, permis imaze iki ubundi? Nayikuyemo, natsinze ubu ngubu. Moto wayishoboye, utera umugeri. Umva chéri wanjye rwose. Mbashe kubona icyo mbonera. Mwebwe ngira ni ubwitungurira ngo turabyumva utazishobora. Sinzakubone wahetse umugabo. Ariko nakubwiye ngo iki? Ariko se wa mugabo, ko turi kugendera tubaka dutwara tukigendera? Ngo ugiye none? Nta, nakubwiye ngo ntuzancinye. Ndi mu kazi. Sinakubwiye ngo ntuzancinye. Mu kazi nyine. Mugende, ariko nkorere makeya meza utavuye mu buraya. Umugabo utumye abakiriya banagenda ku manywa. Ugomba gutwara umugabo. Hindukira urebe. Ugomba gutwara umugabo, ugomba kunca inyuma. Oui. Ah, ntabwo naboneka kano kanya. Umunsi niriwe mu rugo, umugore yari yagiye muri bya bindi byiwe, ngo yagiye gukorera filime. Sha, wahora n'iki ko amafaranga yayamaze? Nirirwa nguza ngo bagiye mu bizamini, sha. Atsindwa, atsindwa ibyiwe, sha. Nta kigenda mwana. Ha, permis imaze iki ubundi? Ah, akazi kahe? Abirirwa biga bakagira ubona baticaye mwana, ko n'ubundi iyo inkende iri gupfa ibiti byose binyerera. Nta kigenda n'ubundi, ubukene tuzabuhorana, ntabwo ibyo byatuma dukira ngo dutere imbere. Aha, nuko nyine, nuko nta kundi, inyatsi iyo yakiye nyine ugomba kubyakira. Chéri, chéri, yambi dore inkuru nziza. Wayatoraguye? Oye, amake. Amafaranga? Wapi, inkuru irendera amafaranga noneho tugiye kubona ni menshi, amagambo byagenda. Sheshe akabonge, sheshe akabonge. Kamubwire, umva rero chéri wanjye, suzi ko nari nagiye mva maze iminsi 3 nkakora amatsinda. Wahora n'iki ko amafaranga yanjye? Uyu munsi rero nayikuyemo, natsinze ubu ngubu. Moto wayishoboye, utera umugeri. Umva chéri wanjye rwose. Mbashe kubona icyo mbonera. Mwebwe ngira ni ubwitungurira ngo turabyumva utazishobora. Moto se? Ariko nta kibazo, moto turaka crédit. Wawe si wumva chéri wanjye, ubundi ni we wanjye rwose, ni we mugabo mwiza. Ariko rero Sunyuze. Wa motari rwose wagira. Iki se kandi? Condition. Ariko se condition si? Ihari ukuntu uzajya utwara. Mbwira. Nzu nyumve rwose, dore ko abana Mbwira. Ni dore rero ngiye kujya abakobwa gusa. Ko chéri wanjye, umukobwa gusa? Sinzakubone wahetse umugabo. Umusore wanjye, nawe urangoye pe. Nawe tekereza ubonye permis ugiye mu muhanda, ndakubwiye ngo uzajya utwara abagabo gusa, urumva we wabyakira? Oya, none ubu ngubu n'ukuntu umeze n'ukuntu n'ikimero cyawe, Se chéri nawe. Ntabwo bakubwira uti motari ngeze mu rugo. Chéri, ndagukunda rwose, ntabwo nagucika, ubizi se? Oya, ndi uwawe rwose, webye nzajya batwara. Ntabwo njye nakwemera ko uheka umuntu. Pame, nizere ko rero uyize. Chéri nawe. Bite? Ni byiza brother, ndayizaye. Urayicyuye se? Ndayizaye, ariko sha chéri yabwigiye da ngo Oya. ngo ntabwo uzajya ntwara. Ntabwo ariko urumva ra ngo ajya aheka ngo n'abagabo. Ndumiwe, ndumiwe. Moto nzayikugurira, ariko Chéri nanjye. Polisi ni ukureka Ubwo ni igitsina uburenganzira gore. bwe. Uburenganzira bw'isi ni mu bitekereze, reka reka. Oya, ahubwo wowe ubitekereze. Sha brother, icara aho ngaho umubwire nyine. Umva se brother, ndayizanye permis umuhungu, ariko chéri umva yagigiye ngo ntabwo azatuma nkomeka ngo abahungu ngo n'abagabo. Urabyumva ute koko? Umva, ibyo ni byo kwishimira. Ahubwo bose ugiye kujya ubaheka uhereye ku muto kugeza ku mukuru. Aha chéri ntabwo umuzi, azajya ankurikira, si utabyumva nzava ku kazi ndayamubwira. Mfite umugabo ukora, arampfera cyane, niba ari ukunkunda cyane. Burasangiritse agiye. Aragiye nyine, ashobora kubitekereza gusa nyine nawe ngo abagabo ngo wapi. Umva, ibaze yagukurikiye bane yawe. Naho nibereye se uzajya nzakubwira si ubura nzajya naho nkubwira ati umugabo agashyira ngo Ahubwo ngwino tujye kwirira n'ibiryo byahiye. Byahiye cyane, nashonje, nshaka tugende tujye kurya. Dutwaye n'agati. Ntacyo, tugende tujye kurya, ndashonje. Mbese biteze? Ah, kugera ku Gisimenti ni ahangaha era. 500 yonyine. Ay, 500 ko ari menshi. Oya. 1000 tugende, 1000 tugende. Oya, 500. 1000 tugende. Shyiraho turuwasa. Oya, ni 1000, ni 1000, ni Oya. 1000. Shyiraho turuwasa. Ni 1000 ariko, ni 1000. Esanse zarahenze, bro. Ntacyo ndagushyira, hicara tugende, tugende, tugende. Muri babiri se? Eh, turi babiri. Oya, hajyeho umwe, ntabwo byakunda, ntabwo gutendeka twemewe, hajyeho umwe. Oya, umva. Bwira niba uri umwe tugende. Ni ukuvuga ngo ntabwo uratugezayo neza. Akanyanga muri Oya. karama. Polisi za Ntabwo baraguhana, ntabwo baraguhana, nta kibazo. Muri babiri noneho polisi mu muhanda wa Ariko n'abandi n'ubundi baradutwara, ni ukuri gutinyira ubusa. Natega abo bana, uyu muntu ni nka mukuru, yaba ari umwana w'imyaka 60. Uyu ni muto, uyu ni mutoya cyane. Uyu nguyu mbona akuru. Motari, dutware, turi kwihuta ahubwo, widutse, urabona ko dufite n'ibikapu, turi kugenda. Ko mu mezi se abana, ariko ntacyo muri ntacyo mwicara mu ntebe. Turabivuga. Oya, mujyeyo turabivuga. Ubundi wari abantu leta ntabwo ibibazi kuko iyo tubifunga mushenzi. Ariko nakubwiye iki? Ariko se wa mugabo, ko turi kuzindura bakadutwara tukigendera? Ngo ugiye none? Nta, nakubwiye ngo ntuzanshinye. Ndi mu kazi. Sinakubwiye ngo ntuzanshinye. Si byo nanga. Umugabo ari kwicara mu kazi. Ugiye kujya unca inyuma utware n'abagabo. Moto, ata moto, ata moto, tugende. Aba ni aba. Ugiye gutwara abagabo none ugiye kujya utwara babiri. Byaho ariko tugende. Amafaranga mani na batanu wabatwara. Wa mugore we wambariye. Isoko nta kazi ugira. Ariko se wa mugabo, aretse bakadutwara. Niba nta kazi ngira bivuze yuko ugomba Reka badutware, reka badutware, reka badutware. Nanjye reka aho nta Ikibazo n'abagabo. ugize ni ikihe nyine? Imfizi ebyiri uziterekeho rwose. Ari mu kazi, ari mu kazi, ari mu kazi. Ko nakubwiye ngo ujye utwara abagore bonyine, wanabahekaho, wanatwara, wananca inyuma aho, wanatwara abagabo. Ari wowe ukajya mu muhanda wajya utwara abagore Jya gusa. icara kuri moto, atsa moto tugende. Abagabo nibo baba bafite Motari, urugendo. turi mu kazi, wakwacisha moto tukagenda. Mwicare tugende. Moto ntiyava hano. Ariko se wa mugabo, waretse akadutwara ko? Ntabwo yava hano. Ntabwo mva. Kuba yaje mu kazi. Nsana hano nyine nkwereke. Ariko se sana nsana nkwereke. Sana hano nkwereke, ariko sana nkwereke. Muri umwaka, muri Uzi umugabo, umugabo. Ubundi ubuzima. None se reka nkubaze, reka nkubaze. Umugabo wawe ntabwo wamuhaye moto ujya mu kazi. Wamuhaye moto ujya mu kazi. Umumotari. Wazanye. Zana hano nyine turebe, zana. Ese ugutwara urufunguzo rutari urwa moto, rutari urwa motari. Rutari urwa moto yawe, umereze urufunguzo. Rufate, rufate. Ariko se ndafite urwa moto yawe. Mereza urwanjye, urwo ni urwanjye ufite. Uyu mugabo. Wa mugabo wamereza. Bari gukererwa, mugabo uzana nayo ingajya bibiri byose mu muhanda. Bibiri se bibiri? Njye makeya. Ufite angahe ngakora angahe? Njye makeya ariko meza. Moto, sigarana n'ikigabo cyawe, sigarana n'ikigabo cyawe, twe turigende, twe turigende. Mubabare, mubabare. Mugende, mubarire makeya meza utavuye mu buraya. Abakiriya bahagera. Kabaye. Abagabo b'imizi. Uri kujya? Tugeze Nyamirambo, mwicare ni bitatu. Wapi, bitatu ni menshi. Nyamirambo. Ego ko ibyo ayo ni makeya cyane n'abaciro bine muri babiri. Noneho umuntu wambaye gutya arimo arambwira ngo Amafaranga yarabuze, muvandi. 500 turagenda. Mujye wicareho tugenda. Ibyo nirirwa nkubwira ntabwo byumva, bica mu gutwi bigahinguka mu kundi. Wambaye, urumva? Ibyo njya Garutse kugira, garutse Wicare kuvuye wawe. Ase wowe ushinzwe iki? Uri polisi, uri? Yego, ushinzwe iki mu karere? Uyu ari mu kazi, ntazi. Uyu se wowe urabona ari busigare, urabona batari kumwe. Turajyana, turi kumwe, turi kumwe. Uraheka n'uyu mugabo se? Ase mata we. Uje guheka. Rero babwiye, uyu mugabo niba yuzuye simbizi. Ntabwo Gutwara waheka. umugabo ntabwo Ndavuze ngo mwicaye mani, mwicaye turi. Navuze ngo ntabwo mwangicara kuri moto. Ubundi wari abantu leta ntabwo. Wambaye, bagiye kubuza abakiriya. Naravuze ngo iyi moto ntizicara umugabo. Muri mwaka. Ntabwo. Muri mwaka. Wa mugabo uruzuye. Ubundi wari abantu leta ntabwo ibibazi kuki batabifunga bamushinga. Ujye uheka abagore gusa. Mpereza. Batari ko. Baberanye abakiriya Ariko basohoka. ugasuzugura. Uyu munsi niba utahe nakora amafaranga kubera wowe wabugiye. Njye ntabwo mba ndi mu Kuko ajya mu kazi kuko ndi umukene. Uri umukene nyine, ngiye mfite moto ntabwo mugira. Ntare byacu kuba ubonye perime bivuze yuko ugomba kunsuzugura ukankandagira ku gakanu, ntabwo bishoboka. Gutwara abahungu se bagutwaye? Abagabo unca inyuma, njyewe unca inyuma. Ugira iki se? Mbese kuba ubonye perime ntabwo bivuze yuko ugomba kunsuzugura. Ugomba gutwara umugenzi uwo ari we wese areka. Bamwe barahawe ijambo. Wararihawe nyine wakabimenya. Muragarutse kandi muragarutse. Uwo se nawe ushaka kumubuza? Muragarutse. Bamunzira. Mbabwiye. Bamunzira umukiriya wawe. Nongere mwumve, njyewe umwereke, njyewe nababwiye kutanyicara kuri moto muri ibi gabo. None ndumva ikijwi kiri kigabo. Mve inyuma cyane, ikarage rimwe mpita nkujugunye. Mve inyuma, ariko ajyana. Waretse umukiriya akajya kuri moto. Papa utambyina wagisambo kabyinisha akabuno mu irimbi. Ndavuze ngo twara moto ugende. Wabonye umuntu Ntabwo uri ugomba hasi. guhinduka. Oya, hindukira urebe. Ugomba gutwara umugabo. Hindukira urebe. Ugomba gutwara umugabo, ugomba kunca inyuma. Satani ni ibiremwa by'Imana.